ubona nyine ahise arakara ahaguruka nkaho afite nk'ikintu agiye gufata mu kabati ahita afunga urufunguzo ahita arukuramo ambwira uko bigenda kose ntabwo uri bunsige gutya urama ndamubwira nti ntibishoboka kuko njye ntandukanye na ba bakobwa bandi bose wumva turatandukanye ntabwo bishoboka ngo okay ngo ubwo ngubwo ngo turaje turebe umuntu hagati yacu ufite imbaraga turagundagurana pe turashwana bishoboka nzi ukuntu yagize gutya muri cyagihe turi kugundagurana urufunguzo ruramucika ruhita rugwa mu misego y'intebe twari twicayemo mba ndarufashe ndarupfumbatira turaguma turagundagurana nahise muhirika agwa mu yindi ntebe yo hirya mu gihe akiri gutaka ngo ndamubabaje urumva nari mfite n'umujinya nahise ntorera ishakoshi mfungura ngenda mu kugaruka agaruka yafunguye yasutse no mu kirahuri kumva sinigeze mbitindaho sinigeze mukeka kuko nyine umuntu dukundana numvaga ko nta kibi yakora hicara uko namusuraga nasangaga afite nyine ibyo yateguye turasangira nabwo arongera asa nk'umuntu nsaba imbabazi anyereka ko yisubiyeho rwose ubona nta kibazo uko nyine twagasangiye uko nanyweye nashidutse nyine bibaye nko mu ma saa saba z'ijoro hafi saa munani nshiduka ndyamye mu cyumba cye bintera ikibazo banza no kubyibazaho cyane noneho deja kuko nashidutse nubwo nari ndyamye gutyo nashidutse nsanga nta kintu na kimwe nambaye na kimwe ariko ndangije mba ndamubyukije ndamubwira ntibyagenze bite komeruka turi muri salo turi gusangira byagenze none se n'ubwo baracyaguhoza ku nkeke kandi wenda ubavuze ko atakiba mu Rwanda yego kubera ko agira gutya akamamagara cyangwa akanyohereza amavoice kuri WhatsApp agatangira akambwira ngo ese ngo ubundi ngo wowe ngo ko nabonye ngo usigaye ubyibushye nk'umuntu ngo usigaye ngo ufata ibinini bya sida kumva nyine ari kukubwira amagambo aryana atari meza mu matwi twongeye kubasuhuza kandi tubahaye ikaze inshuti bavandimwe tubana kuri uno muyoboro wa Adoyi Empire mwe mwese mukunda ibiganiro byacu mukanabishyigikira natwe turabakunda cyane reka ntange nisuhuriza abantu bari mu mpande zitandukanye z'isi ariko mbere na mbere ndahera kubo tubana bari hano mu Rwanda abadukurikira bari mu mujyi wa Kigali abadukurikira bari mu ntara zitandukanye z'igihugu cyacu cy'u Rwanda mwese turabasuhuje kandi turabakunda cyane reka nisuhurize n'abavukanyi bacu bari mu gihugu cy'u Burundi ndetse n'abari muri Mozambique abari muri Kenya muri rusange n'abari mu migabane itandukanye abari ku mugabane w'Uburayi abari muri Norvège abari Denmark abari mu Bufaransa abari Canada mwese turabakunda kandi turabibona ko mukunda ibiganiro byacu muri analytics zacu tuba tubibona ko mudukurikira kandi reka nsuhuze nawe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero nawe nimba ari ubwa mbere wisanze hano ni mu muryango hano rwose wumve yuko uhawe ikaze kandi uzahagirira ibihe byiza content yacu bayita igitabo cy'ubuzima bwanjye twakira umutumirwa akatuganiriza akadutembereza mu mateka y'ubuzima bwe twizera yuko ubuzima ari nk'igitabo kigizwe n'amashapitire atandukanye buri wese bafite ibyo yanyuzemo ashobora kuba yatuganiriza akatuganirira bikaba byaba isomo ku wundi muntu kuko twizera yuko ubuzima ni ikintu kigari kandi uba ushobora kuba wagira icyo wigira ku buzima bwa mugenzi wawe nimba ari icyo yaciyemo akabasha kuba successful mu buzima bwe ku buryo nawe wabyigana kandi nimba wenda ari n'ibyo yanyuzemo ntibigende neza ku buryo hari irindi somo byaguha mu bundi buryo rero tuguhaye ikaze nimba ari ubwa mbere wisanze hano kanda subscribe na like kugira tuzajye tubana mu biganiro bitandukanye twaguteguriye kandi nawe udukurikiye ukaba wisanze
uri mu mimerere itameze neza, turakwihanganishije kandi turagukomeje. Muri ubu buzima ntabwo biba byoroshye, uyu munsi hari igihe bimeze neza ariko ejo ntibimere neza, cyangwa se uyu munsi bikaba bitameze neza ejo bikagenda neza. Icyo tuba dusabwa ni ugukora ubundi tukizera yuko ibitagenze neza uyu munsi kuko twakoze, kandi tukizera yuko ejo bizagenda neza. Uyu munsi rero twakiriye ni umukobwa mwiza cyane, agiye gutangira twibwira, atwinjiza no mu kiganiro, adutembereze mu gitabo cy'ubuzima bwe. Mwese rero tugiye kubana muri iki kiganiro, mudukandire subscribe na like, ubundi tumutize umwanya atuganirire. Watangira wibwira abadukurikira. Murakoze, nitwa Nikuzwe Topiste, nkaba ndi umujene mama, nkaba natumiwe hano nje kugira ngo mbahe ikiganiro cyerekeranye n'ubuzima bwanjye, ibyo nagiye ncamo ndetse naho ngeze ubu ngubu. Aba narize amashuri 6 yisumbuye, nize accounting. Ubuzima rero ngiye kubabwiraho ni ubuzima bwerekeranye n'urukundo rwanjye, uko byagenze bikarinda aho mba umujene mama, byose ni ibintu ubu ngubu ngiye kubasobanuriraho. Kamere, ukuntu namenyanye n'umusore twabyaranye, ntabwo byari byoroshye. Byatangiye twiga ku kigo kimwe ariko ntitwavuganaga, yiganaga n'umushuti wanjye. Mu nyuma nibwo twaje kumenya ntaciyemo igihe, kuko we yandushaga amashuri 3. Urumva yari imbere yanjye imyaka 3. Mu nyuma nibwo naje kumumenya haciyemo igihe kinini. Mu by'ukuri kubera ko we yize imbere yanjye andushaho imyaka 3, urumva haciyemo igihe kinini cyane ntarongera kubonana nawe. Urumva deja nta nubwo twanavuganaga, nuko yiganaga n'umushuti wanjye twari duturanye muri iyo myaka 3. Mu nyuma nibwo umushuti wanjye yaje kumbwira ngo hari umuntu wamusabye nimero zanjye. Ndamubaza nti se umuntu ni uwahe? Amwita se uri ku muntu witwa Alex twiganaga? Ndamubwira nti yego. Tamwese umwe ari umushuti wawe mwakundaga kuba muri kumwe se? Arambwira uti rero yanyatse contact zawe, sinzi ikintu ari kugushakira. None se umuntu tutavuganaga n'imyaka ishize, nimero zanjye azikwatse gute? Ngo sinzi impamvu, ngo ariko nazimuhaye. Amaze no kubimbwira hashize nka wana wabimbwiye, ubwo nagiye kubona mbona contact ziramamagaye, nditaba turaganira, aranyibwira. Hacamo n'igihe yewe tutaranateretana ari kujya tuvugana nk'abantu twize ku kigo kimwe, unzi nyine nk'umushuti wanjye. Urumva twese tuba inshuti kuko yaraziranye n'inshuti yanjye. Turaganira tumara nk'amezi 2. Ndumva amezi ajya kugera nko muri 2. Twaravuganaga bisanzwe, dutera story biraho, dukora ubucucu bwo ku ishuri nyine musubira mu bugoryi bwo ku ishuri bwabaga mu kigo. Nyuma rero nibwo yaje kumbwira ko yankunze. Ambwiye ko yankunze, ndamubwira nti rero ntago none hanahita nguha igisubizo, ma 1 week banze mbitekerezeho, ntazaguha igisubizo ugasanga ngo haye igisubizo mubutse, cyangwa se ntaguha igisubizo kizakubabaza, kuko ntago naba nabitekerejeho. Nitoke sawa. Muri cya cyumweru tukajya tuvugana. Muri icyo gihe yanacishijemo ntaramuha igisubizo, aza muri quartier mu rugo, aza yitwaje ko aje kureba uwo mushuti wanjye nyine duturanye. Ariko ntago mu by'ukuri ntago ari we yaraje kureba nyirizina, yaje ari ukugira ngo tubonane tuvugane njye nawe. Nyuma rero nibwo naje kumwemerera, bitewe n'ukuntu twaganiraga. Nabonaga nta kibazo mu rukundo, wabonaga rwose nta kibazo. Yari afite amagambo umva, yakubwira amagambo hahandi umenya wakuramo n'ikariso wambaye ukayumuhereza. Agira amagambo umva yo gutereta ateye ubwoba. Mu nyuma yaho rero nibwo twakundanye, turatangira tukajya dutembera,
tukajyana ahantu rwose ubona nta kibazo, tukajyana gusura famiye z'iwabo, haba habaye ibirori tukajyana, nanjye naba mukeneye wenda mu bintu runaka nkambwira wenda gushaka gutya na gutya, tugafatikanya nyine muri make. Igihe kimwe ari igihe twigeze kujya ku Kibuye, tugiye ku Kibuye rwose tugerayo turishimisha nta kibazo. Mu nyuma dusoje nibwo twagiye aho twari twateguye tugomba kuba turi, agira gutya asiga telefone, ayisiga kuri table, arahaguruka aragenda, hari utuntu yari agiye kureba. Ngiye kubona mbona habanje kuza message, kuko yarambwiye ngo uri bumuhamagare mwitabe. Kurumva numvaga nta kibazo, numvaga dukundana, kuko yaramaye n'uburenganzira bwo kwitaba telefone ye, numva nta kibazo kirimo. Nyuma ho gatoya nyine nibwo nagiye kubona mbona haje message, ndi mukobwa ari kumwandikira amubwira amagambo ameze ukuntu bigaragara ko bateretanaga. Urumva gufuha n'ibyabura, byarambabaje, numva ndarakaye muri njyewe. Ataraza ngiye kubona mbona rongera amwoherereje ifoto kuri WhatsApp, ubona nayo itari nziza, ariko ubona ko ari abantu basanzwe bafitanye indi communication. Araza asanga narakaye, ahita ambwira ngo ubaye iki muri kano kanya. N'umujinya ndamujugunyira telefone, ndambwira ngo akiravugana n'abo bagore bawe, kubera umujinya. Ariko sinigeze mbitindaho cyane, kuko we yahise andusha uburakari, ubona ko arakaye, none atangira kwicuza igitumye namufatiye telefone. Mbona ararakaye, nanjye birambabaza, bintera kubitekerezaho cyane. Yararakaye cyane cyane, ariko bigeraho noneho birangira ari njye umusabye imbabazi, kuko nari namaze kumukunda. Byageze aho ari njye umusaba imbabazi kugira ngo areke gukomeza kurakara. Kurumva ntago nyuma yaho ibintu biba byaragiye bibaho gutyo. Mu nyuma nabwo twaravuyeyo, ndumva twari tugiye kwa mukuru we. Hari umukobwa twahuriye mu basi, uwo mukobwa duhuriye mu basi ubona bagiranye urugwiro rudasanzwe. Twari twicaranye njye nawe twicaye ku ntebe imwe, arangije ahita ambwira ngo ninegereyo uwo mukobwa bari uhicara. Ndamubwira ngo uvuze ngo egerayo, ngo uyu mukobwa wari uhicara, ngo tumaze igihe tutabonana, ngo tube tuganira. Ngo kiba kibaye ikindi kintu cya kabiri gituma ntangira kumwibazaho, ariko kubera urukundo ni impumyi, ragenda rikaguhuma ku maso. Ndabyihorera, ndamwimukira arahicara. Nyuma yaho nibwo yaje kunsobanurira ko hari umu ex we bakundanye, aranamunyereka mu mafoto, aranambwira ngo uyu mukobwa ngo yitwa gutya na gutya muri telefone yanjye, ngo umunsi azamamagara tukavugana ngo ntuzabigireho ikibazo, ngo umunsi nzamukubwiraho ntuzabigireho ikibazo. Ndavuga ntoke, ubwo umuntu yeruye akaba ari unyibwiriza ukuri, akambwira uti uyu n'uyu twarakundanaga, nuko nawe yamaze kunyizera yankunze. Urumva ngiye ntago nari kuguma kubidutaho kubera urukundo nari mufitiye, kuko nari namaze kumukunda biteye ubwoba. Ntago nari kuguma kubidutaho. Biba bigoye nyine mu rukundo, biba bigoye kubona ibintu nk'ibyo inshuro imwe inshuro ebyiri, ukumva kubwiye n'icyo kintu cya gatatu cyo kubwira ex we. Biba bigoye, ariko njye narabyakiriye. Navuga ko urukundo rwari rwarangize impumyi, narabyakiriye pe, ari nabyakiriye cyane. Naho nibwo twakomeje kujya dusohoka, tukava hano tukajya ko ndumva twajyanye muri Kenya tugiye gutembera,
twavuye muri Kenya na Tanzania, ndumva twarajyanyeyo ari ugutembera bisanzwe pe, ari ukuntembereza, kuko byageze naho ngaho aranapropose, nyine mbona ko ari umuntu uri seriye, pe. Yaje kumbwira ngo njye kumusura mu rugo, ariko tukiri aho ushobora kuba wumva ngo twaratemberanye mukumva ko twaryamanaga. Muri icyo gihe ntabwo twigeze turyamana, habe n'igitekerezo, habe n'ikintu na gito, habe nta n'ikintu yari yarabimbwiyeho pe, muri izo nshuro zose twatemberanye. Nyuma ansaba ko njya kumusura mu rugo aho yabaga, kuko ntabwo yarakiba iwabo. Ndagenda njya kumusura, mageze urumva deja bitewe n'igihe twari tumaze tujya gutembera, yari azi ikintu nkunda kunywa, mu busanzwe nkunda gukoresha marteji. Nasanze icyo gihe yari yayiguze yanatetse pe, kuko n'ibyo nkunda kurya arabizi, nasanze ari byo yateguye. Turicara turaganira, mbaza amakuru yo mu rugo, ndamubwira, mubaza nanjye ay'iwabo, mubaza kuri ba mukecuru, ku bavandimwe be bose, nawe aransubiza, turasangira nk'ibisanzwe. Haciyemo umwanya, mageze nyine turi kuganira, urumva twagiranye ikiganiro kirekire, ndi no kumubaza ati se ubundi njye nawe papasi bimeze bite, intego ni iyihe? Ahita ambwira ngo intego ni yo kubana. Kurumva muri icyo gihe twatemberanaga nibwo yanyerekaga ko ari sawa, kuko yari yapropose. Numva ko nta kibazo, nyine numva ko ari ibyo. Noneho atangira kumbwira ngo mu gihe tumaranye cyose ngo arumva kwihangana byanze. Ndamuzana ise kwihangana byakwangiye gute? Ngo ndashaka kuma ku bintu. Ndambwira ntibishoboka, kuko muri njye nshaka urukundo rutagambiriye ibyo byo kuvuga ngo turaryamana. Utegereze igihe cyo kubana nikigera, tuzaryamana nta kibazo. Ubona nyine ahise arakara, ahaguruka nkaho afite nk'ikintu agiye gufata mu kabati, ahita afunga urufunguzo, ahita rukuramo. Ambwira uko bigenda kose ntabwo uri bunsige gutya, urama. Ndamubwira ntibishoboka, kuko njye ntandukanye na ba bakobwa bandi bose wumva, turatandukanye, ntabwo bishoboka. Ngo okay, ngo ubwo ngubwo ngo turaje turebe umuntu hagati yacu ufite imbaraga. Turagundagurana pe, turashwana bishoboka. Nzi ukuntu yagize gutya muri cya gihe turi kugundagurana, urufunguzo ruramucika ruhita rugwa mu misego y'intebe twari twicayemo. Mba ndarufashe ndarupfumbatira, turaguma turagundagurana, nahise muhirika agwa mu yindi ntebe yo hirya. Mu gihe akiri gutaka ngo ndamubabaje, urumva nari mfite n'umujinya, nahise nturira ishakoshi mpita mfungura mpita ngenda. Tumara iminsi anyandikira message ansaba imbabazi, ariko nkifite umujinya muri njyewe. Kansaba imbabazi nkamubwira ni ibintu wakoze ntago ari byo, nimba ari rwo rukundo, ari kuri rukundo rwawe ubyumva, oya ntibishoboka. Ariko urumva aho ngaho nawe kuba yaransabye ibintu wenda agatekereza nuko nguko ahora dusohoka nta kintu yambwiraga nkaba mbimwimye, byamuteye umujinya, bituma wenda ari bwo ashyiraho gufosinga, asaba imbabazi, akajya ansaba imbabazi, bigiraho anyandikira arambwira ngo umbabarire, mu by'ukuri sinzi satani yari yaneye kugira ngo biriya bintu byose bibeho. Mbabarira ngo usabye imbabazi, umunsi uyu n'uyu urabizi ko mba ntagiye mu kazi, kuko yaruhukaga ku wa gatandatu. Tuzaze basi uzabona ko nikosoye.
nabwo mbanza kubyanga, akora call conference, amuzana wa mushuti wanjye duturanye n'undi mushuti umwe, bagerageza kutwunga kuri telefone birarangira. Wa munsi yari yambwiye cya cyumweru yambwiye nzajye kumurebamo, ntabwo nagiyeyo. Hacamo n'ikindi cya kabiri, mu cyumweru cya gatatu nibwo nagiye njya kumureba, ndavuga ntukebwe, umuntu yansabye imbabazi kandi akaba n'inshuti ze n'inshuti yanjye yarabibwiye, buriya yarikosoye yisubiyeho. Ndagenda ndi kuvuga ntuke bamwe ngende ndebe buriya yisubiyeho kangeyo. Ndagenda ngerayo, noneho ubwo narahageze, nimba yaragiraga ngo yumve ko hari ikindi kintu cyo kunywa wenda ntakinywa Martin simbizi, abarambaje uti se ko nta kintu cyo kunywa nakuguriye uranywa iki? Ndamubwira nti rero icyo nywa urakizi, nta n'umunsi nigeze nsohokana nawe ngo ubone nanyweye ibindi bintu, icyo nywa urakizi. Ngo reka njye ku muhanda njye kubizana. Aragenda azana ibyo yanywaga, nzanira nanjye ibyo nywa. Arangije kwa kundi yaje afata ibyo nari ngombaga kunywa, ajya muri chambre yarambwira ngo ngo amagrase ari muri chambre ye, ngo reka ajye kuyazana. Agenda ariko atwaye icyo ngomba kunywa. Mu kugaruka agaruka yafunguye yasutse no mu kirahuri. Kumva sinigeze mbitindaho, sinigeze mukeka kuko nyine umuntu dukundana numvaga ko nta kibi yakora. Hicara uko namusuraga nasangaga afite nyine ibyo yateguye, turasangira. Nabwo arongera asa nk'umuntu nsaba imbabazi anyereka ko yisubiyeho rwose, ubona nta kibazo. Uko nyine twagasangiye, uko nanyweye nashidutse nyine bibaye nko mu ma saa saba z'ijoro hafi saa munani, nshiduka ndyamye mu cyumba cye. Bintera ikibazo, banza no kubyibazaho cyane. Noneho deja kuko nashidutse, nubwo nari ndyamye gutyo nashidutse nsanga nta kintu na kimwe nambaye na kimwe. Ariko ndangije mba ndamubyukije, ndamubwira nti byagenze bite, komeruka turi muri salo turi gusangira, byagenze bite? Ngo nyine ngo twari turi gusangira, bigera aho ngaho ngo mbona uraryamye mu ntebe, kandi nabonaga amasaha asa nkaho yegeye hejuru. Ndavuga ni ntabwo uri butahe, kanguterure ngende njye kukuryamisha, ubwo ngubwo uzataha ejo mu gitondo. Ndamubwira ni ibintu wakoze ni ibiki, nimba wari unzanye ngo ndyame kuki nambaye ubusa? Abarambwiye ngo humura, ngo nta cyabaye. Ndamubwira nge nshaka kumenya ni impamvu ki wanyambuye. Ngo hoya ngo humura, ngo nta kintu cyabaye, ariko kuko urumva ngo ntiwari kuryama wambaye imyenda. Ku rundi ruhande ndabyumva koko ntabwo nari kuryama nambaye imyenda, ko deje urumva nta myenda y'ijoro nari mfite ngo avuga ngo niyo yaragiye kunyambika. Bibaho, numva ko nta n'ikibazo, ndavuga utokereka mwizere buriya nta kintu yakoze. Kurumva nayo ubwo deje nataye ubwenge kuntu nageze aho ntago mbizi. Turagenda ibyo birarangira, aramerekeza ndataha, ariko ntaha numva nsa nk'ufitemo akantu k'ubwoba. None wumva nageragezaga nkutekereza ko hari icyabaye, nanone nkatekereza ko yambwiye ngo nta cyabaye, nkumva nibyo nta kibazo. Mu nyuma hanyuma y'ukwezi nagiye kubona mbona mbuze imihango. Ndamuhamagara ndamubwira nti mbwira nta kintu wakoze? Ngo kubera icyo uri kumbaza ibyo bintu ariko kandi naraguhakaniye n'igihe gishize. Umwana hanyuma ko nabuze imihango bimeze bite? Ngo simbizi, ngo ubwo ngubwo, ngo ahubwo ngo uransobanurira, ngo gushobora gusanga waranyimye, ngo ukaba ufite abo wahaye. Namwe nti nsobanura ko nutansobanurira biri bube bibi. Ngo nta kintu nakoze. Nahise mfata umwanzuro
njya kwa muganga. Ngiyeyo nsanga narasamye. Narindiriye kuwa gatandatu haragera, njya kumureba, njyana n'agapapuro ko kwa muganga bari bamaye deje, urumva ko bahise batangira kunkurikirana nk'umugore utwite. Bimweretse arabanza arahakana ngo ntago ari we, ngo nta kintu yakoze. Ndamubwira ndi buhamagara ubuyobozi, ariko kwasaga nk'aho ari ukumukanga kuko ntago nari kubikora bitewe n'ukuntu namukundaga. Noneho mu nyuma abonye ntangiye nyine kumufosinga, kuko urumva yari yabanje kujya byanga. Ntangiye gufosinga nibwo yambwiye ngo umbabarire, byarabaye ariko Imana ishimwe nimba utwite. Ati nta kibazo. Byarantunguye, mbura ikintu mubwira, mbura icyo mvuga, mpitamaguruka aho ngaho, mpita ngenda nta n'ikindi kintu ndengejeho, nditahira. Narabimubwiye arabyakira, wumva ko nta kibazo, anyereka ko ari umuntu n'ubundi tugikomezanyije mu rugendo. Bigezemo hagati, inda igeze nko mu mezi nk'atanu, mbona atangiye guhinduka cyane, akajya ahamagara abakobwa, akabaneza, akamvugisha. Namubaza nti si ni ibiki, ibintu uba ukora tutarabana, nitubana uzakora ibingana iki? Akantuka cyane, bigera naho atangira kunuka ku babyeyi. Mbona afite bad behavior, ariko ibyo nkabyihanganira, kurumva iyo uri umuntu watwaye inda hari byinshi uba wibaza, utekereza umwana azaba hate, mu rugo barabyakira gute. Urumva byarinze bigira mu mezi 5 mu rugo bataramenya ko ntwite. Narabihishe, narabicecetse. Mu nyuma rero nibwo naje kubwira mu rugo ko ntwite, kubyakira birabagora. Bamuza ku nkeke, mbaho nabi, ndagenda ndananuka. Umuhungu najya mubwira ngo numve igitekerezo cye, numve ko hari na gahunda yo kubana afite, akambwira uti urambaza iki wowe, uzambyarira umwana, icyo nagushaka ko ari ukugira ngo tubyarane, nta kindi. Biragenda birambabaza, birankomeretsa cyane, birankomeretsa. Ngera naho numva nshaka kujya mu buyobozi ngo njye kumufungisha, ariko avuga ntije umwana wanjye atazakura, avuga ngo mama yafungishije data. Mu nyuma yaho nibwo yabaye nk'ucururuka, yabaga i Nyamirambo, arambwira ngo ninze murebe. Nahageze habura iminsi mike ngo mbyare, ibise bimfata ndiyo. Abonye ibise bimfashe aramfata njyana kwa muganga, arangije nsigaye aragenda. Kuva ubwo ntiyongera kwitaba telefone, mu rugo bari bo baza nyine, urumva ko ari ababyeyi, nubwo bamuzaga ku nkeke gutyo, n'umubabaro bari bafite. Birangira ntashye nyine ngiye mu rugo, urumva sinigeze mbana nawe. Yumvishe ko nabyaye umwana w'umuhungu, kuko ubundi yajyaga ambwira ngo nimbyara umwana w'umukobwa ngo ntago azaba ari uwe, ngo nta muntu w'iwabo ngo ubanze umwana w'umukobwa. Mbonye mbyaye umwana w'umuhungu, ndavuga nti ubwo mbyaye umuhungu buriya tuzabana. Narabimubwiye, arambwira uti ngwino ndebe. Ndongera nsubirayo nyine, ndagenda. Noneho nsanga ari kumwe n'umu ex we. Uwo mu ex we umukobwa bakundanye imbere yanjye, bakundanaho igihe runaka. Uwo mukobwa nawe aragenda muca inyuma. Umukobwa birangira byaye umwana utari uwe, nawe nimba yarabikoze nko kwihorera, sinzi uko nabivuga. Noneho nyuma yaho noneho akajya amuza ku nkeke. Bigeraho noneho atangira kujya abwira uwo mukobwa uti wowe muhamagare, umutuke, umubwire amagambo mabi, umusesereze, umukomeretse muri make. Umukobwa nawe akabikora, akampamagara akabimbwira. Nyuma umuhungu namwe ntikumuza ku nkeke bingana gutya, unyangiriza ubuzima, ushaka kugera kuki? Wambwiye nimba utanshaka cyangwa udasheneye kurera umwana wawe nkabimenya.
ngo rega ngo n'ubundi ngo nta kintu nakumarira ngo uriya niwe nkunda ngo icyo cyo ngo nakimenye. ndamubwira ntese burya kuba ntacyo wigeze ukora ngo umarire umwana ataravuka n'aho avutse habe no kugira icyo umukorera nicyo wari ugamije. araceceka ambwira icyo namenya cyo nuko akunda umwana we. ariko hagati aho umwana agize imyaka 6 ariko mu kwitegura yanda n'ubundi muri icyo gihe cyose kugera aho umwana ageze ubu ngubu nta kintu na kimwe yigeze amumarira. nirwanyeho nakoresheje imbaraga zanjye zishoboka zose nk'umubyeyi. byarashobokaga ko nari gukuramo iyo nda, byarashobokaga ko nari kubyara umwana nkamujugunya, ariko nanze kubikora kuko umwana ni umugisha. umwana ni umugisha, umwana ni ejo hazaza. kuba wabyaye gutyo ntabwo biba bisiguye ko ubuzima bwawe burangiriye aho. icyo numva tuba dusabwa ni ukwiyakira tukumva ko ubuzima ntiburangiye ntibupfuye, ahubwo twitegure ngo ibitubayeho tugiye kubitangira gute, turabikoraho iki. ikintu cyanunguye ni ukuntu yantumyeho abantu, kuko yaragiye ntago akibinaha mu Rwanda. yantumyeho abantu ari kumbwira ngo ashaka ko muha umwana we wajye kurerwa na mukazi. nababwiye ntimugende mumumbwirire ko bitashoboka, ko igihe nareze umwana ntabwo ubu ngubu aribwo naba nibutse gufata umwana ngo mutange. biba bigoye nyine, ariko urabyakira ukabikansoringa. mu rukundo biba bisaba gushishoza, ariko hari igihe dushiduka twibeshye. love story yanjye yo ni ndende, irimo ibintu byinshi bicanganye, ko byagize naho none atanya kumbwira uti wowe nturi umugore wanjye, ntuzigera uba n'umugore, nta n'icyo uri cyo. ndavuga ni sawa, nta kibazo. ni ikintu mba numva muri njye kimaye amahoro. ibyo byavuyemo nshishamo nyine nkinjira no mu bintu by'amasinema gutyo. ibyo byose ni ibintu bigenda binsapotinga mu kurera umwana. buri wese rero akwiriye kumva ko afite icyo agomba kugeraho. uriya nakwanga cyangwa nagukomeretsa, nawe uzakura amaboko mu mufuka, ntuzahora utegereje ngo uyu nguyu mutezeho amaboko. guhora buri kanya uteze umuntu amaboko utima ima bigera akagusuzugura, kuko babona ko ntacyo wishoboreye, nta n'icyo wakwikorera. nk'ubwo atangiye kwicuza ashaka umwana mu gihe bidashoboka. Diego ni papa w'umwana, afite uburenganzira bwo kuba yabona umwana we, kandi umwana sinamubuza n'uburenganzira bwo kubona papa we. ariko biragoye, ntabwo nafata umwana ngo mutangarirwe na mukase. igikomere cy'ubuzima bw'umuntu buriya aba ari ikintu kitoroshye. umuntu uguhoza ku nkeke rero mutabana, nk'uwo mubanye we yakwicira mu nzu. none se n'ubwo baracyaguhoza ku nkeke kandi wenda wavuze ko atakiba mu Rwanda? yego, kubera ko agira gutya akamamagara cyangwa akanyohereza amavoice kuri WhatsApp, agatangira akambwira ngo ese ngo ubundi ngo wowe ngo ko nabonye ngo usigaye ubyibushye nk'umuntu, ngo usigaye ngo ufata ibinini bya sida. kumva nyine ari kukubwira amagambo aryana atari meza mu matwi. ahita akubwira ngo ubu umugore wanjye tumeranye neza, ngo ubu ngubu ngo agiye kubyara. kumva nyine kukubwira amagambo asesereza. nkamubwira ninjye nta kibazo mbifiteho, ufite uburenganzira bwo kuvuga ibyo ushaka, kuko ntitubana, warashatse, amahoro yanjye. amahoro yanjye, nawe ugumane n'umudamu wawe, ni byiza. kandi kuba ugiye kwibaruka njye nkamuguti nta kintu bintwaye pe. ukurikije se uko wabibonye nk'icyabaye intandaro yo kugira ngo umubano wanyu uzemo agatotsi, ni uko gutwita cyangwa hari n'ibindi byabibanjirije? icyabayemo kugira ngo umubano wacu uzemo agatotsi
byaje nkimara kumubwira ko ntwite, kuko urumva uwo mukobwa bakundanaga nawe ntabwo yari inaha mu Rwanda, inda yari yarayisamiye nawe iyo yari yaragiye undi akiri inaha mu Rwanda ataragenda. Akimara kumva ko ntwite undi nawe yari yagarutse mu Rwanda, bahita bongera barakominikana. Nibwo rero akimara kumva ko ntwite nibwo atangiye kuzamo agatotsi, ubundi mbere yaho nta kibazo nari mfitanye nawe pe. Theopiste kabisa birumvikana ko waciye mu bintu navuga ko bitari byoroshye. Story yawe y'urukundo ni story ikakaye, ni story irimo ibintu byinshi bitandukanye, ariko se nka nyuma yo guca muri ibyo bintu bitandukanye nk'inama ushobora kuba wagira wenda nk'abajene, urubyiruko muri rusange, ugendeye ku byo waciyemo, ni nk'ihe nama ushobora kuba wagira nk'abajene ikaba yabubaka ushingiye kuri experience y'urukundo wanyuzemo? Murakoze. Nge inama numva nagira abajene, urubyiruko rw'iki gihe, nuko icyambere cyo urukundo ntago rushingiye ku mibonano mpuzabitsina. Kuri iki gihe abenshi barakundana bakumva ko pe bataryamanye ubwo ngubwo ataba mukunda, ariko ntago ariko kuri. Mukobwa nakubwira ngo gerageza kwifata, nagerageza kugushora mu mibonano mpuzabitsina umwihorere, kuko ntago aba gukunda. Umuntu naba gukunda by'ukuri ntazakubwira ngo muryamane mutarabana, kuko namara kukujya mu maguru rimwe kabiri bizaba birangiye. Aho ahita gutera icyizere, ahita abona kuri ikirara. Ariko nuguma kumwiyima bizagera aho ngaho abone ko ari wowe akwiriye gushyira mu rugo. Kuko namara kukujya mu maguru bizaba birangiye, azaguta uko yakujya mu maguru ajye mu bandi. N'abahungu rero nababwira ngo ntago urukundo rushingiye mu kuryamana. Nimba umuntu umukunda mu by'ukuri, umukunda by'ukuri wumva ko yakubera umugore ukamubera umugabo, bimwubahire. Ahubwo uterwa ishema no kuvuga ngo mfite umugore wiyubaha, ujyeho ubimwubahire, ahubwo ukoresha uko ushoboye kose kugira ngo wa muntu murwanire ishyaka, mubane muri kumwe mu rugo. Ibyo bizatuma urugo rwanyu, urukundo rwanyu rukomera, rubamo ukuri rutarimo uburyarya. Ndumva nasoza mbabwira ko kwifata nicyo kintu cy'ingenzi. None Theopiste, ubu ngubu urumva waciye mu bintu byinshi bitandukanye bicarenjenze, ubu ngubu nk'uko watangiye ubivuga uri umujene mama, ubu ngubu ufite umukunzi, uri witaye ku kurera umwana wawe. Ubu ngubu ibijyanye na relationship nyuma yo guca muri ibyo bintu wenda byatumye ugira iyo emotional damage, ubu wavuga yuko Theopiste mu bijyanye na relationship ahagaze gute? Urakoze. Mu by'ukuri Theopiste ntago navuga ngo ibyo bimaze kuba nahise ninjira mu bya relationship oya. Nabanje kwita ku mwana pe, ariko ntekereza ko ubu noneho ahageze nta kibazo mfite, ndumva ndi tayari none ko nakongera kwinjira mu bintu bya relationship. Muri make uri tayari kubyinjiramo ariko ntago birimo? Ubu ntago mbirimo, muri iyo myaka yose ishize nari narongera kwinjira mu relationship. Ikindi kandi watubwiye yuko ukina na filime, uri n'umu acteur mu mafilime. Nka filime uheruka gukinamo cyangwa se uri mu gukinamo mu bihe bya vuba ni yitwa ngo iki? Hari nka filime hashize igihe gito isohotse, bayita umukobwa w'ikirara. Ni wowe wakinnye uri umukobwa w'ikirara, wakinnyemo uruhe mu acteur muri iyo filime? Yewe nakinnye ndi mama w'uwo mwana w'umukobwa, ko umwana w'umukobwa yari umunyeshuri ariko afite indi mico itari myiza. Iyo filime se iraboneka ku isoko ku buryo hari ahantu umuntu yayisanga wenda ashaka no guteza imbere ibikorwa byawe ngo ayigure? Yego iraboneka. Umuntu ayishaka yayibona gute? Wajya kuri YouTube ukandika Ubuzima 500,
niko cano yitwa. ubuzima 500. Yego. yahita abonamo ho iyo filime Iyo bita filme wayibona n'izindi nagiye nkinamo Mm. wayibonaho. Ni byiza cyane. Ubwo abakunzi bacu baranyarukiraho bajye no kureba iyo filime kuko hano turi umuryango. Topiste, reka tugushimire ku kiganiro cyiza uduhaye, kuri experience y'ubuzima udusangije, kuri byinshi wanyuzemo, ndetse n'ibikorwa byawe bwite aho ugeze witeza imbere, kandi nakubwatiye courage kabisa. Nimba waratangiye ujya no gukina amafilime ni ibintu byiza cyane, courage wabishyiramo imbaraga. Ikindi reka nshimire n'abantu twabanye muri kino kiganiro, nimba ari ubwa mbere wisanze kuri no muyoboro wacu wa Adoyi Empire, kanda subscribe, ubwo nahanditse s'abone ku bakoresha ururimi rw'igifaransa, kugira ngo tuzajye tubana mu biganiro bitandukanye, tugenda dutumira abatumirwa batandukanye bakaza tukaganira. Ikindi kandi nawe udukurikiye, nimba ufite inkuru wumva wifuza kuba wasangiza abanyarwanda, hano ni mu rugo, hano ni muri famille, rwose uhawe ikaze. Nimero zacu hariya hasi muri description ziba zirimo, ushobora kuduhamagara ukazaza nawe tukakwakira. Ibindi Imana iduhana umugisha. Murakoze cyane. Murakoze cyane.